Umurinzi Empire ni banger after banger. Umva ko warebye filimi nyinshi, iyo ni karahabutaka. Munsi wa buri munsi utari no kureka ngo nitabe mubwire ko udahari. Uyu shoferi uhamuhamagara ko numva ntasobanukiwe shoferi uwo ari we. Bisaba akomeje kurindagiza umugore we Tereza. Bisaba yifitiye inshoreke ye n'ikimenyimenyi yayise shoferi. Ese ko umugore we Tereza yamuvumbuye, Bisaba araza kubyitwaramo gute? Ari iwanjye, isanzure wumve umeze neza, undyame mu gituza wumve uburyo umeze. By'iyi si nta mayobera, ubuzima nabwo ni ihurizo. Ese birashoboka ko umwana na nyina bakunda umugabo umwe? Ese ko uyu mwana akomeje gukorerwa ihohoterwa n'iyicarubozo, amaherezo araza kuba yahe? Umuhungu wanjye we! Okay, ngaho shanga murebe, wo murebe. Murebe sha. Murebe, ngaho murebe. Banze urumva ubwo bubabare, urumva ububabare wagize, urumva ububabare wowe. Kirisi wari nakubwiye ko neza. Umunyarwanda yabivuze ukuri koko, ati gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Chris yikundira Joy, Cynthia agakunda Chris. Ese Chris uru rugamba araza kurutsinda? Se buno agiye kumwitaho cyangwa agiye kwita ku muhungu we none? Nyuma na nyuma Cynthia ahawe ikaze mu rugo rw'abandi. Ese biraza kumuhira? Byose ni ku Murinzi Empire. Niba utaretse itabi ngo ufate amazi ujye muri dushe ukarabe. Akabi gasekwa n'akeza koko. Muzehe Bisabo akomeje guhatirizwa no gutotezwa no kwibutswa ko agomba koga. Ese ibi byo amaherezo araza kuba yahe? Hari ibintu biriya papa wawe yakora atakora, ni n'ahantu yagera wowe rwose wandebutse. Chris we karyamanye n'umugore papa we yashatse, we gahunda ye ni iyihe? Twenyine tukaganira. Urabizi ukuntu iyo waryohewe ibyo bintu byo kwiyaka bitajya bikubaho. Mbabarira, ntabwo nkeneye izo accident, ntabwo umva ndacyakeneye kurya ubuzima, sinkeneye inda aka kanya. Kurikirana filimi Ubugi Budakeba ku Murinzi Empire, kuri subscribe itazagucika.